Patrick we, sha ngwino noneho nawe urebe. Sha, noneho nabaho mbonye umukobwa mwiza, sha ni mwiza, ateye neza, inseko ni nziza, imbere ni heza, ewana. Noneho niba ugira ngo ndakubeshye, ngwino urebe ifoto y'ukuntu imeze neza. Sha, noneho sha, uriya ni umunyarwandakazi wuzuye neza, ntibavuga umunyarwanda ajye wumva uriya. Sha ngo isoko igira isoko. Ha, noneho Patrick uriya, sha isoko ye ni ukuri sinzi aho ikomoka, gusa ndabona isa n'akazuba pe. Umuvugo Nyampinga ubereye u Rwanda. Reka nkuririmbe nkurate, nkuratira abatakuzi, nkuratira abatazi aho iwacu, nkurondore inzozo z'ibishu, nkusanganiza urugwiro. Nyampinga ubereye u Rwanda. Ubwiza bwawe burakuranga, ubwiza bwawe burabasanga, benshi bakajya za Muhanga, abandi bakajya za Nyirangarama, bose bazanye Mukamira, batibagiwe n'ay'Inyange. Nyampinga ubereye u Rwanda. Udushya twose bakaduhanga, imihanda yose bakayihanga, imiheha yose bakayibaza, ngo izo nzoga zose ntizizabahaza, ngo ku cyumweru ntibazahazwa, ngo ibyo kwa padiri babihaze, yewe ngo baje gusoma izo wagukoye. Nyampinga ubereye u Rwanda. Uri mwiza koko si ukubeshya, si inkutaka bimwe bisanzwe bisa n'ababihaze, bamwe bahaze ubwo bwiza bwawe, ndavuga abasara bagasizora, bagasandaguza ibyo basanze, njyewe nkukunda urudasanzwe. Nyampinga ubereye u Rwanda. Iyo nseko yawe isa na yera, isa na zahabu z'ahera, igasa na sine ya kera, imwe yakamiwe Gisa w'i Rwanda, Gisa wasasiye ab'i Rwanda, ku gasusuruko k'amahoro meza. Nyampinga ubereye u Rwanda uri mwiza. Nyampinga ubereye u Rwanda. Iyo useka ukomeza gusa neza, maze Rudasumbwa akagusanga, mugasabagizwa n'ibyishimo, mu birori byiza mwishimye, mugatarama mugatimaza, mu mutima usa neza nk'umutoza, na cya kibero cyiza gihaza, ndavuga icyakikiye intwari. Nyampinga ubereye u Rwanda. Iyo undeba singira agahinda, iyo undeba singira imihindo, iyo undeba singira imihirita, iyo undeba ngira ubwuzu bwiza, ubwuzu bwuje urukundo, urukundo rutaguhanda, ahubwo rwo kukuranga. Nyampinga ubereye u Rwanda. Ingendo yawe irakuranga, mu mihanda imodoka zikaharamba, ku kibuga indege zikahanamba, mu mahoteli ntibahombe, mu mabanki ntibahinde, ngo bahombye bogaca, ngo bakirane ubwuzu n'ineza y'urukundo. Nyampinga ubereye u Rwanda. Si ubwiza bukuranga gusa, umutima mwiza urakuranga, umutima udatimaza abagusanga, umutima utangana ineza, umutima udatoranya abeza, urakuranga mwari w'i Rwanda. Nyampinga ubereye u Rwanda. Kamariza turi Lorete, Gitoka turi urabona atoye, Meda turi inkoramutima, Ivura ati uri umutima, Iva Buravan ati uri marayika, abandi ngo usa na Bikira Mariya, abandi ngo uri maso y'inyana, abandi ngo usa na sine, Masaba turi Kanjogera, Urukerereza turi bagore beza, ndetse n'ayandi mazina meza gusiga, nanjye nti. Nyampinga ubereye u Rwanda, Nyampinga ubereye u Rwanda, usa n'inyambo, usa na sine, usa na Bukunzi, usa na Gaju, usa n'agasaro natoye aha iwacu, mazi ya Teke uteye neza, rusaro rwo mu nyanja, urasa neza usa na zahabu, urasa neza usa n'akazuba ko mu museso, Nyampinga ubereye u Rwanda. Bwiza budashyirirwa n'irongora, bwiza bwiza nzakurongora, bwiza bwiza nzakuronka, nzagusanga ngusabire, ngo uwo musore azagusure, ngo musuhuke mu rushinge, mubyare hungu na kobwa, Nyampinga ubereye u Rwanda. Shawe, abo banyarwa n'abo babisha, bamwe bakubeshya ngo baze bagushyushye use neza, ngo ibirunga byabo byaba byimbye, ngo yewe bashaka kuba abagabo b'ejo, ntibatinya kuri ikibondo. Nyampinga ubereye u Rwanda. Ubwo buto bwawe bakabutoba, bakabutabaho ku itabaro, ntibite ko muri abana babo, ntibite ko muri ibibondo, ntibite ko mwababyaye, ngo muri ba ankoda, yewe shugadada urakora ibiki koko? Sigaho, Nyampinga ubereye u Rwanda. Nyampinga mwiza nkunda, haguruka uvuge urakwiye, uvuge ufite ijambo wahawe, uri umuyobozi w'ejo hazaza, wihohoterwa ngo uceceke, wihirahizwa ngo unume, ngwino igihugu kiragushaka, uvuge igikwiye mwari mwiza. Nyampinga ubereye u Rwanda. Ntunyumve nabi sinkubeshya, sinkutota ngo nje kugusaza, ngo umusaza wawe umutotore, ngo umushotore mwihoroze, nimufatanye mukore neza, mwumve maze mutere imbere mujye heza, ejo hazaza harabashaka. Nyampinga ubereye u Rwanda. Kari keza. Nsanga unyegere mwari mwiza, wowe nkoramutima nziza, wewe rukundo rwiza, wowe nzahakunda iteka, egera mu gituza cyanjye, wumve urukundo agukunda, uwo musore wagusanze ku gasusuruko keza k'amahoro. Nyampinga ubereye u Rwanda. Yari umusizi udasiga abasangira uburezi, umusanganiza bigwira umugwa Gasabo, umuhoza ubahoza bagahora, mugasabagizwa n'ibyishimo. Eric Nshimiyimana, murakoze murakarama, Imana ibahe umugisha. Iyi ni Bizaza TV, ikiganiro ni Bizaza Seka, tubagezaho ibiganiro byinshi byiza kandi bitandukanye, imivugo, inkuru n'ibindi byiza cyane. Icyo usabwa kugira ngo hatagira ikigucika, komeza ukore like, utere comment, ukore na share kugira ngo ibiganiro byacu bigere kuri benshi, hamwe na filimi yanyu mukunda Bizaza series. Ciao ciao, na Bizaza Tembagala ni yanyu. Be blessed, ntere imbere nawe utere imbere, tuzamukane mu iterambere.